Mu cyongereza baravuga ngo don't chase butterflies, instead build a garden and take care of it. The butterflies will come. Don't chase, instead attract. Mu magambo make, ntukirukankane tunyugunyugu, ahubwo fata umwanya wawe ukore icyo twakwita ubusitani cyangwa se jardin. Kora jardin, uyihe umwanya, uyiteho, uyibagarire, uyuhire, ushyiremo ifumbire, ushyiremo indabo nziza, none uzandabo nizimara gukura, twa tunyugunyugu wirukagaho tuzizana. Ntabwo ugomba kugira umuntu cyangwa ikintu icyo ari cyo cyose ugomba kwirukaho. Uzakirukaho rimwe bigukundire, bizana impinduka, ariko uzahora muri ubwo buryo. Mu buryo burambye, igikwiriye ni ukubaka ikintu, ni ugukora ikintu gituma wowe ukurura abantu baza bashaka cya kintu ufite. Nicyo kintu ushaka kubabwira kuri uyu munsi. Unguka ubumenyi ufite bwongereho ubundi. Gira connection, yubake. Ntabwo ari umuntu uzaza kukwiyubakira connection, wowe bigiremo uruhare. Ese noneho wowe ibyo ufite abantu bazaza babishaka, wowe bakurure baze bagushaka, noneho bizaguha uburenganzira bwo guhitamo wowe abo ushaka. Don't chase, just attract. Nitwa Elijah. Thank you very much. Bye.